abiziri yo sport propaganda bakoze na APR nako twatijya kubivuga bashize hamwe kugira ngo badusenye ngo tuveho bakoze inama kuri muhazi yo gusenya Kiyovu none se koreyo sport itavuga ko twayihaye igikombe cy'ubusa Itwa Abdul Katamara bakunda kwita Abdul Bast mu byukuri mu kino wa Rayon Sport na Kiyovu mu kino ubukomeye cyane bitewe n'iki burya Rayon ifite agahinda kenshi kuko nitoge twayimuye Nyanza tuyizana I Kigali nikindi kinakomeza macho nuko urugero mu babyeyi bacu batubyara bamwe haba harimo abantu bavuka za Nyanza za Gitarama umva turi mu bamwe batumye abareyo baza buhoro buhoro batugeramo urumva batugeramo kubera ba mama byo bitaba mujomba tukunda kwita ba mujomba urumva rero okay Rayon Sport mu minsi ishize yabaga ifite ikiturusha yabaga ifite ubuyobozi bufite amafaranga abakinnyi beza apere gatwara beza arasigaye Rayon Sport igatwara abandi natwe tukabatwara ariko ntibyatubuzaga ko match yaba gikomeye urumva badutsindaga bibizi byuya kandi twege ntacyo turicyo Imana iravuga ngo ifashe uyifashije none twege tu ni production shaka kuvuga none tuvuge mu kibuga ubu wavuga ikipe zose zo mu Rwanda ziteranyije fata aperi uzifate zose bagende bazana buri mukinyi umwe upange na 11 ba Kiyovu urasanga ba Kiyovu ari bo beza urumva dufite abakinnyi beza dufite ubuyobozi bwiza dufite n'umutoza w'umuhanga dufite n'ubushake urumva uyu mupira rero kukomeza hari ibimo ari bino bya diplomasi birimo byo kugira ngo ikipe imwe ibone amafaranga biriya Rayon Sport irimo kuvuga mu maradiyo n'iki ni uburyo bwo kureshya abafana bayo ngo baze ibone amafaranga urumva nicyo kintu bashaka ariko twe turashaka amanota match ya Rayon Sport ni kimwe nk'iya Etincel turangije nayo yari match ikomeye cyane match ya Musanze yari match ikomeye cyane match zose budukina ziba zikomeye bitewe n'intego twe dufite bitewe nabo twirukankana nabo muri course urumva nase Rayon Sport ivuge mukurayo icyo cyoke AS Kigali icyo cyoke police icyo cyoke izo zose ni amakipe ari muri course arwanira igikombe urumva umufana wa pera ho ari yarifuza ngiyo byaba byiza Rayon Sport gatutsindira Kiyovu urumva icyo tujye dusaba nuko umupira ni fair play umupira uhuza abantu ni bakakubye ngo Kiyovu n'abantu babare bose bariyo turabana ko tubana hano urumva tubana nabo twabaye buri kintu cyose turasangira ariko muri football buri muntu wese abaharanira inyungu ze no gutsinda umupira byose birashoboka uritegura wakoze ibintu byose wagera mu kibuga ni ibintu byahindutse none se ko izo za marine ko yatsinze Rayon Sport igatsinda na Kiyovu ariko ni yakangahe wenda dusoza uri kubona imikino isigaye ni imikino 9 musa nkaho mugiye kugira fixtures zikomeye ziri imbere muri kubona igikombe bishoboka izo fixtures ntabwo ziteye ubwoba kuko fixtures zatubereye mbi ni zintangiriro twagize muri shampiyona kuba ya makipe yadutesheje amanota muri ale twarakoresheje uko dushoboye turayagarura ntabwo wadufite kuko iyo Rayon Sport muri ale ntiyadutsinze APR ntiyadutsinze Mukura ntiyadutsinze ayo niyo makipe twirukankana nawe muri course waba ufite ubwoba bw'iki returu ni ugukubita usibye ibyo wafana umufana ufite ubwoba ni uwa Kiyovu cyangwa ni uwa Rayon Sport urumva twege twaragukubise ubushize none se umuntu wagukubise hari aho yagiye aracyahari wowe uje ni wowe ngomba kuzana ingufu nyinshi kugira ngo wa muntu wagukubitse nawe urebe ukuntu wamukubita aba rero barashingira ngo akenshi bakunda gutesha ibyiza byose Kiyovu barakubeshya na kimwe barakubeshya na kimwe na kimwe njyewe ndi umwana natangiye kureba umupira ndi umwana ntarajya no mu ishuri ry'umwaka wa mbere ndibuka muri 81 Kiyovu izana tindo na muvara nibanga nge nshaka kukwibira inama ya guverinoma y'icyo gihe yarateranye yemeza ko Kiyovu itagomba kugura abo bakinnyi ko yari amafaranga menshi yari miliyoni 6 z'amarundi twagombaga kugura abo bakinnyi icyo gihe inama ya Kiyovu yabereye muri Saint-André ya Collège Saint-André abayobozi ba Kiyovu bafata
icyemezo cyo twege turabagura amafaranga na yacu kandi twizeye ko ubakinyi bazagirira kamaro buri kipe yose tuzahura nuba ko tuzana muvura natindo rero sko radusinze ara kumumena ibitego bibiri kuri kimwe murahere ku izina ry'Imana ko kuva uwo munsi dutsinda ibyo bitego bibiri kuri kimwe nta kipe n'imwe yogeze dutsinda twarangije dutsinda buri kipe yose bitatu iyo championa turangiza dutsinze ipe yadutsinze gusa ni Rio Sport match ale gusa none championa ari kurikiyeho twatwaye amanota yose nta kipe n'imwe yadutsinze kugeza muri 93 turi ikipe ikomeye cyane ni bibazo twagize by'abanyarwanda bira bibazo byose byatugwirire bya genocide yakorewe abatutsi nato byatugizeho ingaruka twapfushije abakinyi benshi tupfusha abakunzi benshi bari bafite ubushobozi abantu bamwe baratakara bajya hirya no hino nibyo bibazo twagize ariko Kiyovu yari ikomeye kandi nubirakomeye na nyuma ya genocide barabizi ko Kiyovu yari ikomeye barabizi Rio Sport propaganda bakoze na APR nako twatijya kubivuga byo gushaka gusenya Kiyovu urumva bashize hamwe kugira ngo badusenye ngo tuveho APR bivuga ko ari inshuti za oya barakubeshya urumva ibyo bavuga ngo ntituratwara igikombe na gikombe twatwaye APR ku mahoro twitsinze ibitego biri kuri kimwe harimo bandagano Jile bandagano bayitsinze na banja marimbuye nitwabatsinze ibitego biri kuri kimwe dutwara igikombe urumva icyabayeho ni bishize hamwe nge ni ibintu umubyiye harimo uri munyamategeko bita Zitoni nusha kuzamubaze nuraho muri fe nuraho wagiye hanze Celestin bakoze inama kuri Muhazi yo gusenya Kiyovu abareyo kuya kuntu batinyaga Kiyovu babonye aperi bajya inama kugira ngo bazadusenye ibyo ni ibintu bihari kandi biri mu mateka birabitswe bizaturika bizajya hagaragara urumva twebwe rero twahanganye kuva kera Kiyovu yabayo kuva kera tukira abana abadatu kutubona gutya bakinye muri Kiyovu yitwa Gileti yitwa Castar yitwa na Rwanda FC turi abana b'abayovu Kiyovu niyo kipe ya mbere yazanye abanyamahanga cyangwa yaguze abantu mu buryo bwemewe n'amategeko Kiyovu niyo kipe ya mbere mu Rwanda yagurishije abakinnyi iburaya bikurikije amategeko muri Premier Division bamuva la Valence basani bande bakadubiri bayidi bande Kiyovu twarakomeye ariko ibyo bibaho krize zibaho ahantu hose nk'ubu Barca yagize krize zari yari ziri muri krize za Manchester ziri muri krize ariko zizongera zizamuke krize nawe itabaho hose ariko bitavuze ngo kipe ntabwo ikomeye twe dufite krize n'ubushobozi ibibazo ni iki urumva ariko turashimira Imana ko twongeye twishyira hamwe ubuyobozi buradufasha umujyi wa Kigali wumva kuko ikipe y'umujyi wa Kigali ni Kiyovu Kiyovu mbese mutajya muvuga ngo izina Kiyovu ryakomotse hehe bavuga ko muri mu byuma aya barakubeza Kiyovu n'ahantu hataza amateka Kiyovu yakinywemo n'abantu none se papa wanjye n'uyu byumba none se uyu n'uyu byumba ntabwo mukomaga ibyumba ashwe ibyo nibyo kubeza urumva Kiyovu yari ikipe ihuza abantu bose ni ikipe kugeza kuri uyu munsi ni ikipe ikundwa n'ingero zose yaba umunyarwanda yaba umunyamahanga yaba umwana muto yaba umwera Kiyovu niyo kipe ya mbere mu Rwanda yakinishaga muri shampiyona abazungu urumva twakinishaga abazungu muri shampiyona y'u Rwanda ariko ibyo babica ku Rwanda ntibabivuge urumva ngo ntituratwara ibikombe ngo dutwaye ibikombe bitatu eske shampiyona mu Rwanda yabayeho muri 90 yabayeho muri 90 urumva kuba atajya bavuga ibikombe twatwa nge navutsemo na Kiyovu niyo ya mbere itwara ibikombe havuka panteri iraza nayo izana ibyo bintu by'igitugu by'iki duhangana nayo birashira haza n'abandi Kiyovu barayirwanyije cyane wa mugabo yahanganye n'ingoma zose irahagarara bayirwanyije kuva kera si bya none urumva igikombe badutwaye ku mahoro none se ko Rayon Sport itavuga ko twayihaye igikombe cy'ubusa icyo kintu ko batajya bakivuga muri radio ni mukivuge muri televiziyo ni mukivuge ifashijwemo na Celeste nuva ko haje kuba igikombe cy'amahoro cyo vitanga ibimenyetso kivuga ngo Rio Sport irakinisha abanyamahanga bitirira amazina y'abanyarwanda bicyangugu kandi bapfuye urumva biragenda bigera mu icyangugu mu buyobozi barareba kuko basanga ayo mazina y'abantu y'abanyacyangugu cyo vibyira federation twebwe igikombe kije gutangira cy'amahoro
twaba turi kumwe na Rayon Sport muri groupe imwe ntabwo tuzakina nayo kandi niko byabaye badushira muri groupe imwe match ya mbere twaye kwikinira ibyombo ni twajyaho badutera force turakomeza turakina bigeraho tugera finali na Rayon Sport gera finali cyo vira babira bya bintu ni bya bindi twegye aba bakinyi ba Rayon Sport na abanyamahanga ni dukina nabo None se kubatajya bavuga ko twabaye igikombe cy'ubusa. Hari byari. Hari muri mirongo muri afi agati ya 99 cyangwa 2000 jondi tubaye igikombe cy'amahoro cy'ubusa. Ubwo nacyo cyo nacyo bavuga ngo ni cyabo. Kandi wigeze ubona he? Ikipe yakine fino igatwara igikombe itakine. Ko batazanye ikipe ya kabiri ko yari hari. Iyo twari twakuyemo muri demi-finale ko ariyo yari kufata wa mwanya wa Kiyovu igakina finale. Ariko kwa kuyamategeko yabo bwa bujura bwabo bwa bwikunde bwabo federasiyo irasanga igikombe tujya Rayon Sport ibyo bintu ntibibaho ubwo nacyo warakibarira amateka ni hata urumva rero abantu tujye tuzi byinshi twakubyira AAZ ariko twege turitonda cyane ariko dukunda sport ni Brazil